buryo bumwe n'ubundi kaba yaba nziza kuri APR cyangwa ikaba yaba mbi kuri APR kubera iki nibo arayikini muri vestiaire arabwira ngo kukimba bwiye ko ari ukina wenyine iyo Rayon Sport itakaje baro niwe muntu wenyine wa muntu wa kabaro wenyine ejo arazatse nyinshi wenyine ino mpamvu ari ageza ngo nawe utakaza baro uzima mpamvu yatakazaga baro iyo maze kuyirepera imbaraga wakoresheje sizugira mu kuyitanga ari igihe byanga bisa umuntu kuri hafi umuntu kuri hafi kwakire Toni cyangwa Ruka umuntu yabaga ari ruhande rwa none uzi ikintu cyabaye byabaye ngombwa ko umutoza wa Pele abwira Picu n'umuntu bita abwira Picu n'umuntu bita Ruboneka arababwira ngo umuntu bita Ruvumbu narashite mubihorere nta kibazo bari buze kuduteza mu gihe tutabaro bari buze kuzibura baro donc baro stavuye kuri majariwo nta kibazo bari buze kuduteza icyo mukora niki mukore high pressing muyikure mu kibuga cyariyo kuri majariwa nabaye ba defenseur no mavubonye ba Picu Ruboneka nabande barekperaga baro mu buryo buri facile nkubejo nabimenye kuri bande tushe bicara ngo nibwo umutoza wari wa Pele yabwiye abakinyi arababwira ngo uriya mukinyo Rayon Sport Rashid nafata baro mwese mujye muhita mu mugero barazajya yita yiba arababwira ngo kugira ngo mwatake Ruvumbu birasaba iki Ruvumbu wihubuka hagarara umutegereze kwa kundo uhagaze mugenzi wawe azahita hagarara hafi ye kuko Ruvumbu azajya cenga wowe wa kabiri leta ari kiberabaro nubwo ngo muyane magambo bari baje bize abakinye ba Rayon key player bari ku rwego rukomeye cyane niyo mpamvu wabonye Picu kuvamo byatanze iki kuvamo kwa Picu byatumye APR itongera gukora pressing mu kibuga cya Rayon ahubwo itegereza ijya gukora block igacungira ku ma contre attack kubera ko icyo gihe option yari sigaye niki ni impande nicyo cyari gisa kandi n'umukinyi bashyizemo na wari huta kuki koroje yaje murero umutoza ngo yaraje kuri bande tushe abwira umuntu bita rwa Wey Placid aramubwira ngo ni wowe wari kujyamo ariko sindi bugushyiremo impamvu nari bugushyiremo n'abagenzi bawe babyumve cyane nuko aba bakinyi ba Rayon Sport majari wa Ruvumbu n'amadimero uramutse uvuze ngo tujye gukina yinde muri Mediane duherekanye nabo biragoye kubera ko bazi ngo Shema biroroshye ko baro niba nyitanza ndayisabira ahangaha bahita bamenya muvu muri bukore ngiye gushyiramo umuntu w'umudribleri ufata barakanyuramo kanyuramo hagati nicyo kintu kiri gushoka niyo mpamvu yazanye kuri Odetima nahise mfata umuntu w'umudribleri ni froje abaye mwiza muri match uyu mutoza w'ikipe ya naje kumwemerera kuri line up yari igorotse line up first of all line up kuva kwizamu usibyo nda muri defense arubavuga gati yashiramo Benjamin ariko nayo kweri panze nta kibazo line up y'ikipe ya APR byivuza kuva sezo yatangira nibwo bwa mbere byuze umufana wa APR yabonye line up akavuga ngo omwe byibuza biragende yego yego birasa neza byibuza nureba Mediane ikipe ya APR yari ifite Mediane zise gukina derby niba ufite Ruanga ari kumwe na Picu na Bosco imbere ye hari umuntu wiruka Bosco mu yandi magambo iyo Mediane yari ejo abafana ba APR n'umuntu wa APR uzu umupira nta wigeze kumvura Shey Bob bamwe mu bantu navuganye nabo babakinnyi barambwiye bati Shey Bob yaba umuntu twari gukina muri buri buryo mwabonye kuko Shey Bob akina icyo bita indiscipline tactique niki niba warabibonye umuntu bita Tadeu Ruanga Picu n'umuntu bita Ruboneka Picu ataravamo yarabwiye ngo nta muntu n'umwe nkeneye hano inyuma imbere ariko Shey Bob ntatinya kuza kuyisaba muri defense kandi ari mu kibuga ntatinya kujya kuyisaba kuri kabiri niyo bayitakaje nabo yikbera kuko bose rera ku mujo APR ejo yari yarinye neza neza ku rwego rukomeye cyane ikintu abantu twese twashinje uyu mutoza wa APR kuri derby ya mbere ya kimwe kuri Super Cup lineup ntiyari nziza cyane yego imisimburize yarimo amakosa menshi igihe ayikoreye cyari mu kibazo gikomeye cyane bituma derby batsindwa ibitego bitatu kubusa icyo kintu yakosoye kuri derby cyabikosoye tima ikijyanye n'impinduka ntabwo nsimbuza kubera ko ngiye gusimbuza havuyemo uyu mukinnyi wa Rekim muri Mediane yanjye ninde uri buze kujyamo ntabwo ndi buze gutorerwa wiki kuko ari bafite kuri bench kuko ari usanzwe ukina muri iyo post ku muri iyo post ahubwo inshingano umuntu wari uvuye mu kibuga yari afite za rizihe ese ugiye kwinjiramo we uri buze gufitinga n'izo nshingano kandi akaba yabikora bigakunda muri aba bantu bose bishiye kuri bench ninde abantu bose batunguwe no kubona Claude Nje mu kibuga hagati
Mbonyo ni uryo seno yo shiba. Claude Claude winje agafasha apeli nawe. Yarayisunikaga. Mbonyo ni amprasi matakitika cyane. Ubundi buryo rero yabuze. Hari umpira bahaye SN. SN we wimuvuga. Kuri match yejo afite afite. Afite amanota 2 ku 10 rwose. Icyo navuga rwose. Icyo nava kuri uyu mukino. This. Wasina namubwiye nti derby ndayirebera kuri televiziyo. Sinzi impamvu bari bimeze bityo. Nagiye bitinze cyane rwose. Bintungwe navuye ku rusengero. Nyuma njye bintunguye. Ndakabari ko mbivuga. Ariko giye ku bwanje sinanyuzwe n'umupira nabonye. Waza n'umwuka wera wamvugiragamo rwose. Sinari niteze ko umwuka wera wamvugiragamo rwose. Sinari niteze ko ngo ndabona 0-0. Ikipe zaguza abakinnyi b'abanyamahanga benshi. Ikipe ari gukina kuyemo cy'ambere. Nababugiye hano ku mukino wa Etoile de l'Est. Birababaje kandi biratangaje kubona umutoza nka Wade atoza Rayon Sport. Niba ubona ko umukinnyi wawe bakina nabi. Niba bakina nabi, ukina imbaraga mu busatirizi. Kuko bizi neza ko pere kurusha amanota gutsinda. No kumwanya bizirimo. Niho ngo Rayon Sport gutsinda. Urugero. Kandi gukinira cyane niko gutuma nabi ikina cyane. Kugira ngo noneho abantu babyoze na derby. Ibi bitego bibiri. Urabona nk'iyo match ya Simba na Al Ahly Salam. Bibiri. Yari nziza cyane buri timu iratakisha kagitego kandi ikakibona ariko iminota 90 mwese mwabuze igitego 90 mwese ku bakinnyi b'abanyamahanga batandatu mufite babanje mu kibuga cyangwa n'abasimbura n'abazamure gana abayakazo iyo ni mirezeriti baho dore ni mpamvu nayo byemeye Pep na Arteta match yabo yari irangiye ari ubusa ku busa none se ariko match ya Pep na match ya Pep ntabwo turi buze kubikora habonetse ukazi zinga siriye yo njyewe nari buze kubreminga umutoza n'umwe muri iriya match ndayikubwira umwanya wo kuvuga njyewe impamvu nkubwira ngo sinabwiwe n'umupira nashaka kubona ibitego narembye igitego ku mpande zombi Rayon Sport ikeneye gutsinda irarushwa 5 ubu rero tuvuga ndi ku mwanya wa 4 nitabona umutoza mvuga ibintu nk'ubuhanuzi kandi bukazapfa faza rero ishobora kuzaba yaravuye ku gikombe nidatsinda imanuka draw imanuka ku mwanya wa 7 nubwo ngo Rayon Sport agomba gukina gupfukira bavuga ngo na gambling rwose niba ubona ko apfa burimo kubona ese nari kuguma no kwiki niba ubona ko wirekeye akora navemo ufite haji hanze ufite pensi hanze ufite chance bar hanze nanjye ndayimana yereke cyo kwanza bakinye afite afukiranye uko twimbe ku mupira wiyo umugenge kugira ejo rwose ntabwo gisi naryo hebe ntegereje kubona umupira ukomeye kore ikoreshwa na apeli niba ushaka igikombe cya shampiyona ntabwo ushobora gutsindwa iyi match nuna ni hano uvuga ngo imirabyo wavuze ibitego byabazwe cyangwa se wayi duroye ibitego nyine watsinze barakwita tubuka ariko zero zero sena bitekerezo dore karimu mushimye simwemera niba n'umuvugizi wa apeli kuko ikituma ntamwemera ni kimwe apeli ushobora gukina neza igatsinda ariko ko imwe yakoze kuri Rayon Sport reka ngeze insinzi ya apeli iki kintu nacyumva ejo Ombolenga yakoze ikosa yanga kumuha yellow card yari akwiye guhabwa yellow card kuri Ogier kuri Ogier bituma muhireke badahabwa umutuku wabonye kiriya kirenge uburyo akandagiye amuturutse inyuma yakoze ribaho ryo guhabwa umundo ariko umutima we uramushinja Ombolenga nta karita yamuhaye ni nawe waba akimuhaye yellow abantu bari bazi ko pitch yakomeretse cyane bamutera umujyanye hanze aho twabwaganye bavuze eh se ikose kumbe byageze si buryo umuntu wari ukwiye tubonye ifoto ya Jire dusanga n'umutu kandi agira ikirenge kuri umutsi inyuma uwo nawe ni ikibazo cy'ica match kuko wivuga ngo niba ari umutu kutange wivuga ngo mutanga baravuga ko mbe ko nabere ikipe ya pe kazungu clever rugeze kuri twagira umukeza Abdul Karim muvugaho ko mu kino si menshi cyane ariko nyine hari amakosa wabonaga ko ariko igihe nanabivuze neza ntabwo uyu munsi derby y'u Rwanda niba utegura umupira ukaba utegura ngo urashaka guhindura umupira nko kuvuga ngo ibyo wateguye byose urabyanduje niba wicaye ukavuga ngo derby yawe twagira umukiza Abdul nacyo ni ikindi kibazo navuze ntituri bitindeho kugira ngo ikipe idatsinzwe itaza kwitwaza umusifuzi ariko njyewe derby nari niteze ntabwo ariko naribagirwa nshimira rwatubyaye niba kenye igitutu cya mikoro ejo nabibwiye za kimuza ejo nabibwiye anta rwatubyanye umuntu wakinnye neza arantu bahaye umupira mbawomu ngiye kubona umuntu uri mu kubirenge bye rwatubyanye ejo wakinnye mbawomu yiruka wenyine
ni hano mwata kuciritse nimba bomo nitengo ufite ibitego bitanze bitari ukabigejeje match nkiriya ni ugaragara kuri umwata ko umunyamahanga ko kugaragaza ko ushobora kumara inyota abantu minota 90 udateye no mwizamo uretse kuba gusa ngo yatanze pass ngo ya Barafinda n'icyo ariko mbahomeje yagomba gura aba defense bare kuko na mitima yaho bagurikaga ubona ko dakina neza sinje wazo cyari cyabaye ariko majari we nshuro nkenye mpira wa aperi mu kinyo kipe cy'igihugu y'u Burundi ndio kabone ko hari amakosa tari aho hari mu gice cya mbere cy'a kabiri nawe yarakosoye yakinye ne akazo imipira yose nanone ntiyaba successful ijana ku ijana hari yutakaza na rodiri hari yo hari yo nyine bigaruka aho ngaho niba mvuze ngo Rayon Sports itoza amaguru mashya byihutirwa namukura mukura nikurikira yego tanzi kuzaba drop mukuri Kigali singoma kore mukuri Kigali urabizi kiyukira na Rayon Apel iza nindi shusho singoma kore itsindwa ishobora konganya gatandabiri kuko kugeza ubu ngubu niba bongo urarwana n'ikipe izishesha tuziri imbere yawe reka dukuremo Musanze erosi zatakaza n'amagaju ariko Apel kuri imbere police kuri imbere imbere kurwana n'izo kipe zose byo mu gihe kumwanya wa mbere ejo byageze n'ibintu ubona ko Rayon Sports ikeneye umutoza mukuru nkwiye gukora iki wese nge ndayimana yerekeje kuva gice cy'imbere match irangira atari mu kibuga kandi ubu ubona ntawe yari gusimbura ndetse Eric yari gusimbura muri iyo match Eric yari gusimbura muri iyo match Eric yari gusimbura muri iyo match Eric yari gusimbura Kalisa Rashid bakina ku mwanya umwe agakinisha bakaseri babiri se akinisha bakaseri babiri se cyane None se kwabona garushwa Medineto yari ifite imbaraga ibibaho iti Erega ibyo mvuga umunyamo mugarira kazaza kiri hagata mitaka bibi byarabaye cyangwa ni mitaka nabyeretse nabantu uko aperi yazamukaga yanyuraga hagati nk'amazura agenda ariko ibyo kazunga vuga mu byibuke ibyo mvuga urabyibuka ejo Mediana yewe cyane ko ndabona bana n'acinye nimero umunani agacirashye umupira nawe asinze ni gitego kuri finali y'igikombe cy'amahoro kuri finali y'igikombe cy'amahoro bishaba kazi ya Diamond yakinishe babiri ubu Rafael ari ukinira imbere Match sini tuire bosiri Kanelo None sore si minota yanyu. Yo sport ifite umuntu umwe muri Mediane uwambura baro. Eric ntazi kwambura baro. Sanyuka. Kugira ngo mbona byumve cyane. Sanyuka ntazi kwambura baro. Umuntu bita Majaro ni umuntu wenyine wambura baro. Mu gihe Majaro ari gukina, ubu ugomba kumwasosia abandi bantu babiri bazi gukina. Ikibazo cyabaye ku munsi w'ejo n'umuntu bita Rashidi n'umuntu bita Muhire Kevin batigeze baba beza muri match. Nicyo kibazo Rayon Sports yahuye nacyo Muhire Kevin. Aba bakinnyi rero batawe beza bagomba kuva. Bagomba kuva si byose ubwo urajya monde. Urafata Muhire Kevin. Kuko Manu ari hanze. Manu nari se kubari hanze. Nari se kuki wihima Eric ngende Imana amaze kugutsira. Ah, uranyubukije aho ngaho. Urazana Muhire Kevin. Wihima Mahire. Ese Muhire Kevin komo bona? Kazungu Kreva. Ibyo ngo Muhire Kevin. Icyo ni wa mubona? Turi kujyana. Uzuru Kevin. Wihima Mahire y'umuntu amaze kugutsindira ibitego biri muri derby. Ah, nabyo. Wasiri tuganire. Tuganire umupira. Utamushyira mu kigero tuganira umupira na prasoma ya gasongo ko busa majari warimo super cup yari bakweretse ko kuri super cup igitego atsinze majari wari hariye ari hagiye kwa kwa umupira abandi bakijya kene nabo zijyana imbere gasongo azi kujyana imbere gasongo azi kujyana imbere gasongo n'umukinyi uri defensive jana ku ijana ariko se nta mpamvu nta kibazo yari je tata ruwanda umuntu nta kibazo igitego kimwe uri tegeje umuntu nta kibazo ariko se Claude Hitimana sibyo match ni busa ku busa ufite umuntu ugutsindiye kuri derby ebyiri utsinze igitego kuri derby ebyiri hari aho bigera mu minota icumi ya nyuma ukagira extra thinking nk'umutoza uyu muntu ndi kubona Muhire Kevin iminota 80 yose arayikinnye ntakintu ari kumwe nicyo Muhire Kevin deze mita yakoze iki uretse ko ari mita kabiri Rayon Sports igeze iki uretse ko ari igicu ikintu yakoze n'igihe hituma Mitaka biri minota 45 cyonyine rero umukinnyi ubushije umutuku kariya binabaye bira amukura mu kimuri yakirika bira bitanga uzuba none niyo kwata ku rugero yana niyo kwata ku mukinnyi ariko ngiye gusubiremo umukinnyi ubushije umutuku muri buriya buryo nta nubwo kwiye no kwemeza kibareka mwibariza kantu kuri Mitaka biri niwe yirebye Aperege muzamu wa Rayon Sports yigeze afata baro yabivuye hanze gere Pavel Safa Pavel Safa none se sinama vuterepise Eric uramuzanye ngo yakuri atake
tuganire mpira iyo ndari bitatera mwiza inarika gikura tatari binzizi datera mwiza kazungu ni yavuga ngo bashiramo bare wabonye bare gute kazungu kwavuga ngo bare age bare ugura ngara kuri umutoza oya igaruka kwa Franco Mayari yari logic kizamo mata bare mwavugaga wabonye kuri mesi bonje iminota 4 kinuri inyuma ya bonje iminota 4 azanye prince araho wabonye niya prince umwize kwa mwataka aba bomba kuza munota 4 inyongera ariko magaje yaje muri ya minota yagitsinda kuretense yaje mu nyuma musanze yaje muri ya minota ibyo nuko jonyi karita prince akini kuri coach mpira yibura yitubona niba coach afizeye Alvarez harandi byanze minota 27 ndaje hanze Alvarez ashaka igitego mu minota 22 bonje iyi minota 4 niyo mvuye ngo yesu na mutozi fite niba ubona ko wabuze igitego mutoza wazakora iki muri riyari mutoza wazakora iki ari gisharashide gufunga baro byamana ni muri match Shidimo nyese radi ari gisherike arabwira Eric ngo ujya gukina umunota Eric nabanzamo n'umusimbura nyine arabwigisha gukina umunota atarigeza uki ari ahantu tu blaming abatoza ariko hakaba naho tu blaming abatoza bitari bi nk'uyu mutoza wari Lyon Sport ibonye uburyo bungahe buri nete bwo gushyira mu izamu Omar Wade ave kuri bande touche aze yambare godi yatsinde kugira ngo yitwe umutoza none se gusha bivuza gutsinda match bivuza yusha Lyon Sport ibonye ukazimwe ibonye ukaziye bigire ibonye ukazisha none dari kibazo nibaza mutoza kuri kindi kibazo nibaza niba ese n'umupira wa munaniye wa munaniye yego ngomba kugoma why kuki wa muhaye iriya minota yose ingana ku ya kubera icyo kandi mfashe banse wa kingi cyo cenda cyangwa zo presa cyangwa presa nakusubiza mu masegonda nta kibazo agira guhara ngo baraze cyo bakundira muhita mugeuka bare yaraje niwe muntu wa mbere wari ucishe rero yaje ajaye yaraje ajya ku ruhande 11 ese no bazo mu wingatse ese no bazo nacyo bitwaye ese no bamukuyemo bashyira haje ku ruhande bare ajya ku 9 wagaje bakinye minota ingahe abakinye ba pere bafashe amazi baranywa ariko basiri basiri ariko uzuko bare cyase no cyo cyase no ese nuko ntibuka umunota aviriyemo buriya muri coaching habamo ikintu cya patience umukinnyi uramwihanganira umukinnyi ashobora gutangira match n'abagahusha ariko igihe kikaza kugera nicyo nkubwira nyine oya nicyo nkubwira twese twari uko yasu uburyo butatu kazu hano twavuze inshuro nyinshi ko byamaze kugaragara yuko ariwe mwataka ubu ngubu bahari ariwe nimero ya mbere nakazara gakora twarebonaga twese twarabyemeranye yego ntabwo ari umuntu kuvuga ngo akinye iminota 35 ngo mukuremo ubwo si ubutoza nukumbwira ngo Lyon Sport ifite abataka batari ku rwego rwayo APR ifite abataka batari ku rwego rwayo simple as that simple icyo nahita mvivura ariko kumbwira ngo umutoza se ukipe abonye ukazi anete ese nakajya guserebura bari tagiyemo ruvumba arabona kufuraka irwanira nanuza narakimu nabugingo ese umutoza aze kwitera umutoza azi kwitera itima yafashe icyemezo akayimukuru nk'uko yabikoraga ahandi kamubwira ati ruvumu uva kuri iyo baro ruvumu niwe utera kufura zose iyo nyuma ya sirifase yamaze kuzihusha twagiye tubona reka dufate nk'urugero deribishize ya iyi Manchester Cup hari kufura Lyon Sport yabonye ajya kuyipimaho uyu muhungu uyu munyamaroke Yusef yego ntiyamubwiye ati vaho iyo kufura ni ya ruvumu ntiyabyaye igitego umutoza yamene yego none se niba uyu hari no mu myitozo uyu hari yizeye match irenze imwe ebyiri eshatu enye eshatu umukinnyi umwe ari cyo umukinnyi umwe mu myitozo baro zima sirifase biragaragara ko atazitsinda kufura za Lyon ziterwa n'abantu babiri bonyine mu myitozo ni Rashid buryo ahubwo ako kantu ni Rashid ni ruvumu niwe batera kufura ahubwo avuga ngo basosiyeho na bugingo d'accord icya kabiri nemeranwa nawe apere ntari nye imbere ifite aho ho barabizi nti dushaka kubigaruka no bunye baranabyemera batabyumva Lyon Sport na president wa Rayon Sport arabizi ko bare ese no batari kubigurwa.